twagiye kuri RIB kuri sitasiyo ya RIB ikorera mu karere ka Gakenke tuhageze bahamagara diregiteri ababwira ko tugaruka mu kigo akaduhuza na bariya barimo barekuwe bakaturangira iyo abantu bacu bari babasize turagenda tuhageze atubwira ko tukimara kuva ku karere ukuriye polisi ku rwego rw'akarere amuhamagaye amubuza ko aduhuza na bariya barimo bavuyeyo. None se mwarikiye aho cyangwa mwe nk'ababuze abantu babo mwakomeje kugira amatsiko n'ishyaka ryo guhana ngo menye ko byifashe? Ubundi ukuntu yahise atubwira yaratubwiye ngo yamaze kutubwira guca ati ntabwo ndabaho barambujije ati barambujije none haratubwira ngo ntitukongere no gusubirayo ndetse na dukomeza no mu rugo bazadufunga nuko yadushubije turataha ntabwo twongeye gusubirayo. Abanturutse mu murenge wa Busengo akagari ka Ruhabo ikibazo mfite umugabo wanjye wigishaga hepfo kuri groupe scolaire baza kumutwara n'isaha abyaye ku itariki ya mbere ubwo n'igihuye n'icya wa wundi bagendeye rimwe turagikurikiranira tuzagaruka tubaye uwo twavuganye ni umupolisi ukora aho binjirira yansanze hanze ambwira ko ngomba kwicara nkategereza ati mu gihe runaka uzaje kubona ubone baraje niba bakiriho ni kugezana n'iyi saha sinzi uwamutwaye sinzi niba akiriho niba atakiriho ibyo sinabimenye. Birumvikana ko yatwara amafaranga menshi. Yaba nibyo tukugari kugenda nibyo turi gukurikira bigashoboka tugatuza. Uko njye mbitekereza ari ibishoboka inzego zindi z'ubuyobozi zitandukanye zadufasha kuko ikibazo cyacu kimaze kurenga amezi agiye kubame tutazi abantu bacu baherereye nk'imiryango kubyakira byaranze. Aba babyeyi bombi murabibuka twabanye nabo mu minsi ishize twavuganye nabo icyo tuje gukora ni follow up. Ni ababyeyi babiri bahuriye ku kuba barabuze abantu babo amezi 4 akaba ashize. Icyabaye n'iki byagenze bite? Niba mubyibuka neza ubwo twasuraga ababyeyi hari ku itariki 27 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka wa 2022 ubwo twabasangaga mu karere ka Gakenke. Ubusanzwe umwe atuye mu murenge wa Janja undi akaba atuye mu murenge wa Busengo. Twamenye amakuru yuko tariki 23 z'ukwezi kwa 4 ubwo bajyaga ku karere ka Gakenke bagiye kubaza iby'abantu babo abarimu babiri bigishaga ku rwego rw'amashuri groupe scolaire Muramba baburiye irengero bagezeyo barashushubikanwa. Tumaze kumenya ko bagezeyo bagaterwa utwatsi bagashushubikanwa bukeye bwaho tariki 27 Mata nibwo nagiye kubaganiriza ngo menye se byifashe bite ikibazo giteye gite turebe ko twafatanya nabo kuzamura no kongera ijwi tukarigeza hirya hisumbuyeho. bajyamwe habona inzego z'umutekano ntabwo baburi birengero icyo nicyo abantu imiryango igomba kumenya ntabwo abantu baburi birengero ntabwo bavuze bafitwe n'inzego z'umutekano za leta bwiza Murimo kandi na polisi yabajyanye hari ibyo bari kubabaza. Mbese igihe bamaze akaba ari kinini tukaba twaragiye mu nzego zitandukanye. Nk'umugabo wanjye nifuza ko namenya ahantu aherereye n'icyo yaba yarakoze n'icyo akurikiranwaho ndetse byaba ari n'ibishoboka nkaba nabasha no kuba namugemurira namugeraho. Umwana wanjye Fabrice baramujanye ariko nkaba ntazi ibyo bamujaniye none n'imanza niba zizabaho nkaba nabimenya nangwa se niba banagemurirwa nkaba nabagemurira. Twategereje none twarahebye twete kugira ngo binda dusabe ubuyobozi badushakishiriza abantu ahantu baba baherereye.
ngewe kame ka muntu bashakanye na Dusabimana Eugene bitewe nuko n'akababaro kenshi kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu kugezana n'iyi saha babatwara situzi ikintu babatwariye situzi niyo babajyanye ndifuza ko turasaba ubuyobozi bubifitiye uburenganzira ko badufasha gushakisha aba bantu tukamenya icyo babatwariye ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu none umwana ntaho twamutererana ari umubyeyi we tugomba kubaza aho yaba aherereye noneho ndamurasigara akana gato ndamurera we aragenda yaje kwigisha nyine ijya kumuhuza ku murenge w'iwanyu nuko turategereza turayajyaga aragenda icumi akaza kuwa gatanu nanone kuwa mbere akagenda turategereza turaheba kugeza n'ubu nifuza ko ubuyobozi bw'igihugu bwadufasha gushakisha aba bantu tukamenya aho baherereye byibura tukabasha kubabona hari icyo byaruhura mu mutima kuko kubyakira byaranze byarakozwe tubagira n'inama yo kugeza ikibazo kuri RIB ku rwego rw'igihugu rwa RIB rw'ubugenzacyaha bitewe n'uko aho bari barakoze ku karere ntacyo byari byatanze nyuma y'ukwezi se dutandukanye nabo hafi ndetse ukwezi n'igice ese ibyakozwe gutabaza kubaririza hirya no hino ngo abantu bacu barihe byatanze iki bigeze kuki uyu munsi bari mu mujyi wa Kigali bagarutse gukurikirana ni ku nshuro ya kenshi baje gukurikirana baje kureba igisubizo bahabwa na RIB bakora urugendo rurerure rubahenda umwe urugendo rumuzana i Kigali ukamusubizayo ntabwo rujya rujya munsi y'ibihumbi 10 bitewe n'aho baturuka kugira ngo bazajye kuri kaburimbo ugera i Kigali n'izindi ngendo ye zirimo byifashe biti biri gutanga iki uyu muruho iyi mvune iraterwa n'iki kuki nta gisubizo babona ngo babwirwe ngo wenda abantu barabuze burundu bafungiye aha reka ne kuvuga byinshi ijambo ni ryabo bakunzi ba PAX TV IREME News ijwi ry'abativugira mwese muteze amatwi amuri hirya no hino ku isi twongeye kubaha ikaze tubasuhuza tubaramutsa ubu uyu mwanya ndi kumwe n'ababyeyi babiri n'ababyeyi twaganiriye mu mpera z'ukwezi kwa kane ikiganiro twabagejejeho ku bantu babo baburiye irengero n'abarimu babiri baburiye irengero umwe akaba ari umugabo umudamu turi kumwe witwa Kami Kamuntu Ariete undi kandi akaba ari umwana w'umudamu none turi kumwe witwa Kantarama Dansile no umubyeyi ukuze aba rero turi kumwe uyu mwanya none nkaba ngira ngo baramutse kanongera kubaha ikaze muraho neza yego dutangira ikintu cyacu cya none aha Kami Kamuntu Ariete wawe ukigede duherukanira ubwo nabasangaga hariya hakurya Gakenke murakoze itariki duherukaniraho hari ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane igihe cy'igicamunsi nibwo mwadusanze mu rugo imuhira mu ibutsa abantu uhereye ku ntara n'amajyaruguru umanuka ugeze ku mudugudu n'amajyaruguru
Majyaruguru, akarere ka Gakenke, umurenge wa Busengo, akagari ka Ruhabo, umudugudu wa Kirwa. Imbere yanjye mfite inzandiko zanyu, ni zimwe muri nyinshi mwagiye mwandikira inzego. Hari urwandiko mwandikiye akarere ka Gakenke tariki ya 4 z'ukwa gatanu, twari twinjiye mu kwezi kwa gatatu kwibura ryabo. Uru rwandiko ruragira ruti urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kumenyesha no gusaba ubufasha. Twebwe Kamikamuntu Henriette na Kantarama Dansire washakanye na Dusabimana Eugene na Kantarama Dansire umubyeyi wa Nkorerimana Fabrice, tubandikiye tubamenyesha ko Dusabimana na Nkorerimana Fabrice baburiye irengero ku itariki ya 1 z'ukwa gatatu mwaka wa 2022, kugeza ubu tukaba tutazi aho baherereye. Abukari babiri bakoraga umwuga w'uburezi ku kigo cya Groupe Scolaire Muramba giherereye mu murenge wa Cyabingo, akarere ka Gakenke. Tukaba dusaba ko mwadufasha gushakisha aba bantu tukamenya aho baherereye. Twagerageje kwitabaza inzego zitandukanye ziri mu buyobozi ku rwego rw'ikigo RIB ikorera muri uyu murenge ndetse no ku rwego rw'akarere, ariko nta gisubizo baduhaye. Murakoze, dutegereje ubufasha bwanyu. Bimenyeshejwe urwego rw'igihugu rushinzwe umutekano, polisi, Transparency International Rwanda, akarere ka Gakenke, umurenge wa Cyabingo, Busengo, umuyobozi w'ikigo cya Groupe Scolaire Muramba. Muri inzego mwandikiye harimo urudakenewe. Transparency International Rwanda ntabwo mu bintu nk'ibi nta kintu gibikoraho, si urwego rwa leta, ntabwo ari ngombwa cyane. Dukomeza, rundi rwandiko mfite hano hirya ni urwanditswe na Intara y'Amajyaruguru, akarere ka Gakenke, umurenge wa Janja, akagari ka Gakindo, umudugudu wa Bukerera. Ku munyamabanga mukuru w'urwego rw'ubugenzacyaha, impamvu gutanga ikirego cy'umuntu wabuze. Umuyobozi jyawe Kantarama Dansire umubyeyi wa Fabrice Nkorerimana, ndasaba ubufasha bwo gushakisha umwana wavuzwe haruguru. Yabuze tariki ya 1 z'ukwa gatatu mwaka wa 2022, aburiye mu kazi yakoraga k'uburezi ku kigo cya Groupe Scolaire Muramba giherereye mu murenge wa Cyabingo. Twagerageje kwitabaza inzego zitandukanye zirimo RIB ikorera muri Cyabingo ndetse n'akarere, ariko nta gisubizo baduhaye. Murakoze, dutegereje igisubizo cyanyu cyiza. Kantarama Dansire, ndabona RIB yo mu karere ka Cyabingo niho babyakiye, hari ka Cyabingo cyane mwari mwabizanye Kigali. RIB yabyakiye ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2022, mu gihe uru rwandiko ubusabe bwa mwembi rwo RIB y'i Kigali yarwakiye ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu mwaka wa 2022, bivuga ko nyuma y'iminsi 6 wowe Dansire uje, Kamikamuntu yagarutse. Uyu munsi turi ku itariki ya 15 ukwezi no kwa gatandatu mwaka wa 2022, ndabona mwaranditse urundi rwandiko vuba aha ku itariki ya 13 ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2022. No musibe ejo hashize, Intara y'Amajyaruguru, akarere ka Gakenke, umurenge wa Busengo, Kamikamuntu Henriette, Kantarama Dansire. N'urwandiko rukomatanyije, bivuze ko mwarwandikiye hamwe. Urugo rwandikiwe umuyobozi w'akarere ka Gakenke, impamvu kumenyesha no gusaba ubufasha. Banyakubahwa abayobozi, tubandikiye iyi baruwa tugira ngo tubagezeho. Tugira ngo tubabaze ikibazo cy'abarimu aribo Dusabimana Eugene na Nkorerimana Fabrice bakoraga mu murenge wa Cyabingo mu kigo cya Groupe Scolaire Muramba, aho byaba bigeze. Tariki ya 11 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2022, mu nama yabereye mu murenge wa Cyabingo, mwari muyoboye, mwatwijeje ko mugiye kugikurikirana, kandi nk'uko bigaragazwa n'inyandiko musanga ku mugereka w'ibaruwa, iki kibazo twagijeje ku nzego zitandukanye. Tariki 25 z'ukwezi kwa 4 mwaka wa 2022, twagerageje kubageza iki kibazo nk'ubuyobozi bw'akarere, dusubizwa inyuma n'umukozi ushinzwe umutekano ku biro by'akarere. Kugeza ubu ntiturahabwa uburenganzira bwo kumenya aho abantu bacu baherereye nk'imiryango yabo. Icyo dusaba nuko twamenya aho abantu bacu bari nyuma y'uko amezi arenze 3 baburiye irengero. Tubaye tubashimiye mu gihe tugereje ubufasha tubakeneyeho, Kamikamuntu Henriette na Kantarama Dansire. Uru rwandiko mwarwanditse umusibe ejo, no kuva ku wa mbere ku munsi wa gatatu. Ikindi nuko mwarukoze mugagaza ko ku itariki 25 z'ukwezi kwa 4 mwaka wa 2022 nibwo mwari mwagiye ku karere gusaba ubufasha no kugisha inama, mugasubizwa inyuma n'umukozi ushinzwe umutekano. Ari nabwo nkimara kumenya amakuru
nubwo nasangwa nza yabarimo baburiwe irengero bukeye bwaho bwo munsi basubizaga inyuma nibwo nabasanze mu rugo ku itariki yo 23 tukajyana ikiganiro. Ikiganiro cya none aha ndashaka kubabaza, mwaje Kigali muje kuri RIB, ariko tutaragera ku by'urugendo rwanyu rw'uyu munsi, ese nyuma yaho ibyanyu mukomeje kubimenyekanisha, nyuma yaho mutangiye gushakisha abantu banyu, niki cyahindutse kuva duhura hashize amezi 2 babuze kugeza umunsi none hashize amezi 3 n'igice babuze? Niki cy'impinduka kiri hagataho? Reka mpere ku mubyeyi Dansire, mama wa Fabrice. ubwo twaje kuri RIB ya Kigali banyandikira urupapuro ngo ni umushinjacyaha, ngo ni urubanza, ngo ni umushinjacyaha. Ngo umwana uko twazanye aravuga ati dutahe, baravuze ngo dutahe. Ngo ni urubanza n'umushinjacyaha ntabwo nsobanukiwe neza. Bavuze ngo barambwiye ngo ni urubanza, ngo ni umushinjacyaha. Noneho umwana twari kumwe aravuga ngo baramubwiye ngo dutahe. Twaratashe ndategereza ko bampamagara, sibampamagara. None kuri iyi tariki 15 none nongeye kugaruka, barambwira ngo no gutegereza, ngo nabo bari gushakisha. Ibyo babikubwiriye hehe? Babimbwiye uyu munsi ku itariki 15. Hari ari bukisha gikuru cyangwa ni mu karere? Hano Kimihurura. Kamikamuno Ayeti, ni iki cyabaye hagati y'ira tariki 23 z'ukwezi kwa 4 ni tariki 15 z'ukwezi kwa 6 mu ngendo mwakoze, mu bufasha mwasabye n'ahantu mwagiye mugera? Murakoze. Nyuma y'itariki 26 z'ukwezi kwa 4 twandikiye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB tubamenyesha ikibazo dufite turi kubaka ubufasha. Tubandikiye nkuko twa dusanzwe twandikira hamwe, twageze bati buri wese niyandike ukwe, buri wese arege ukwe ku giti cye. Tariki 5 z'ukwezi kwa 5 nibwo umukecuru mama Fabrice yatanze ikirego, ariko mbere yo ku itariki 27 z'ukwa 4 twari twatanze ikirego dukoresheje email yanjye. Dutegereza ko badusubiza, tubona nta badushubije. Tubonye batadusubije nibwo twafashe umwanzuro ko tugomba kujyayo tukabashira izo nyandiko imbonankubone. Twageze umukecuru akimara gutanga ikirego baramubwira bati genda ikirego cyawe turagishikiriza umukuru wa RIB, tuzaguhamagara. Aho ni i Kigali ku cyicaro gikuru. Twarategereje icyumweru kirashira, tubona ntawe muhamagaye. Mbonye batamuhamagaye nibwo nanjye navuze nti ubwo bamusabye ko buri wese atanga icyo kirego, reka nanjye njyane ibyanjye. Narahageze baranyakira, gusa njye ntabwo natandukanyije dosiye bayikoreye hamwe. Ni ukuvuga ko harimo ikirego cyawe n'icy'umubyeyi Dansire bikomatanyije. Natanze ikirego, bamubufasha baranyakira, bambwira ko bagiye kubikurikirana bazampamagara. Ariko ngiye gutahana batse nimero yabo bakoresha ku buryo nanjye ubwanjye nazabahamagara, barayimpa. Hashize tariki 17 z'ukwezi kwa 5 narabahamagaye. Bahamagaye kuri ya nimero bari bampaye, bambwira ko bagikusanya amakuru y'ahantu abantu bacu baherereye, ati nituyabuza tuzakubwira. Barategereje, ashira ikindi cyumweru nta kintu bambwiye. Tariki ya 25 ndongera ndabahamagara. 25 z'ukwa 5 haciye mu kwezi mbese. Bahamagaye mbona bashatse no kumbwira nabi. Tariki 7 z'ukwezi kwa 6 nongeye kubahamagara,
ko mbahamagaye ntibafata telefone kugeza na n'ubu nta telefone bafata. nimero uvuga wayihawe nande? Nayihawe n'uwanyakiriye. waba waramenye amazina ye? Hari igihe baba bayafite ku myambaro yabo? Ku myambaro yanditse Murekwa David. Murekwa David niwe wakwakiriye hariya kuri headquarter ya RIB. Mujye muyasoma ariya mazina biba ari ngombwa kuko hari n'igihe bavuga ngo ntiwahageze nta cyanya tuzi. Ese uyu munsi muhagera mwari mufite inyandiko cyangwa mwagiye gusa kubaza bisanzwe? Uyu munsi tuhagera twari dufite inyandiko izo badusinyiye kuri reception, izo twari dufite twitwaje. Turagenda tuhageze bo bajya kureba abo batwakiriye bababwira ko bakibikurikirana. None ko mwagiye mushaka ko bakorera reception bakanga kubasinyira, ni ikimenyetso cy'uko bifatwa nk'aho n'ubundi mutahageze? ndabona kwandika ibintu byinshi nkwandika igitabo. Iyo kaye yose niyanditsemo ibimenyetso niragaho kumbona igiye kuyuzuza n'ibitaruzuye se ahubwo bitewe n'uko igihe kimaze kuba kinini ibintu bigenda byiyongera. mwambwiye ko hari urwandiko tuvugana mbere ko duhura, mwambwiye ko hari urwandiko mwajyanye kuri ngo batereho cachet de réception pour réception, wabashyiriyeho ikimenyetso cy'uko barwakiriye. Barwakiriye ntibarwakiriye? Impamvu batarwakiriye ni iyihe niba batarwakiriye? Barwakiriye ariko batubwira ko bitewe n'uko bakibikurikirana n'ikirego bamaze kucyakira nta reception baradusubira. None se reception kwigaragaza ko mwongeye kuhagera ko muri kwibutsa cyangwa ko mukibikurikirana ni iki cyabuza kuyishyiraho? Cyane ikimenyetso kuvana ikimenyetso cyo uyu munsi mwahageze. Twanze kuburana nabo batubwira gutyo tubyakira gutyo tubifata kuba bitubwiye. Mu rwandiko rwanyu mwashyiriye akarere mwageje ku karere ka Gakenke kuwa mbere iki cyumweru, no kuvuga umusibejo, handitsemo ko hari inama yari yabaye ku itariki ya 11 bivuga ko hari kuwa gatandatu ni muri weekend. Iyo nama mwarayitabiriye? Nabonye muvugamo ngo icyo kibazo mwageje ku muyobozi w'akarere ababwira ko bari kugikurikirana. Iyo nama mwarayitabiriye cyangwa mwaratumye? Oya, nama narayitabiriye nyayo. Ngezeyo nsanga umuyobozi w'akarere meya ari kwakira ibibazo. Ikibazo cyane ndakimushyikiriza ndakimubaza, ambwira ko ntabyo yarazi ariko akaba abajije abayobozi bakaba bamubwiye ko bo babizi kuko abantu batwawe ari bane, babiri bakagaruka, abo babiri bakaba bakiriye. Atubwira ko agiye kubikurikirana, ati mwihanganye mu gihe kitarambiranye nzabaha igisubizo. Ni gute meya avuga ngo n'ubugambira byumvise kandi nzi ko wigeze kwandika mbere ukohereza urwandiko, nzi ko Madame Dansire Mama Fabrice yanditse akohereza urwandiko ndetse bakanga kugusinyira? Urwandiko wanze gusinyira cyari ufite cyangwa wacitse intege utereriyo? Nararubitse ariko urwo bahaye bararusigaranye? ku karere ruguru bararusigaranye. Barambwira ngo ushinzwe kurufata ngo ntawe uhari, ngo ariko bararushikiriza ngo bazadusubiza kugeza kuri iyi tariki ntacyo bari batusubiza. Urumva rero muvuga ko batashyizeho ko babyakiriye, batabasinyiye ko babyakiriye, ni ikimenyetso cy'uko baba bakuyeho ikimenyetso cy'uko mwahageze. Kuko niba warajyanye urwandiko bakakubwira ngo urwakira ntawe uhari ariko rudusigire, tuzabasubiza. None bashikiriza ngo ndarubashikiriza ngo ariko tuzabasubiza. Wari wandikiye meya umuyobozi w'akarere ntibarumugejejeho, none nawe
aravuga ko rutamugezeho cyangwa se ashobora kuba rwamugezeho, ariko kubera ko azi neza ko batigeze bandika ko barwakiriye, nta gihamya n'imwe mufite ko mwahageze. Igihe cyose muzajya ahantu n'abandi banyarwanda bateze amatwi babyumvireho, igihe cyose ugejeje inyandiko ku buyobozi, ku rwego rw'ubuyobozi, nicyo baherewe ziriya kashe, nicyo baherewe uriya mwanya, buriya burenganzira bwo kwandika ko bakiriye inyandiko, ikirego, ikibazo, icyifuzo cyangwa ikindi kireba ubuyobozi. Igihe cyose badafite ikimenyetso bagushyiraho cy'uko babyakiriye, biba bisobanuye ko bashaka gusibanganya ibimenyetso by'uko wahageze. Icyo tubona no kukibwira n'abandi banyarwanda bose muri rusange, kugira ngo uwo bizajya bahajya amenya ko ubwo ikimenyetso cy'uko yahageze gisibanganyijwe, cyigishijwe. Dukomeza mu kiganiro cyacu cya nonaha, ubushize mwaratubwira ngo gahinda ni kenshi. Kami ka muntu wagize uti ngiye kubyakira byaranze. Ese nyuma warashyize aho ubasha kubyakira cyangwa biracyari kwa kundi? Kubyakira byakomeje kwanga, kuko kugeza none isaha kubyakira biranga, n'abana bikaba ikibazo. Bambaza bati mama papa yagiye hehe, ntabwo mbasubiza. Nubwo akenshi ujya kubona ukabona ndahagurutse ngiye kuba nabaze, nabo bafata amatelefone bahamagara ngo ndebe uko byibura bambwira bati umuntu wawe arahana. Abana ni bangahe? Ni babiri. Ngiye mba mbizi, ariko kubera ko abo tuhikiganira batabizi, niyo mpamvu mba nkubarije ahabona. Abana ntibaza aho se ari, baracyafite impungenge, baracyabaye. Umukecuru Kantarama Danseri, nawe mu minsi ishize bwo waravuze ngo byanze pe. Nanjye byaranze, none ubwo nanjye kubera ko igihe kibaye kirekire tutazi ahantu hari, ubwo ni ikibazo. none ubwo twashatse kugira nyine ngo twaje uyu munsi turi kugira ngo twumve ikibazo badusubiza, none n'ubundi ntacyo badusubije gifatika. Mu nama umuyobozi w'akarere yakoze ku itariki ya 11 hari muri weekend, iyo mu nama yakoze inama mwitabiriye, Kami Kamunambwe ko yagezeyo, nabashije kubona amajwi y'igisubizo yabahaye. Nari yaranje ndashakisha ndabona, kuko iyo nama naramenye ko yabaye, sinahageze ariko narabikurikiranye ndabibona. Hanyuma umubaza ikibazo cyari iki, ndashaka kumenya amagambo kimwe, ngiye mfite igisubizo, ndashaka kumenya amagambo wamubajemo ikibazo. Umuyobozi w'akarere Kagakeye namubajije ikibazo ku itariki 11 mubaza ikibazo cy'umugabo wanjye wakoreraga mu kigo cya groupe scolaire Muramba, yere mu murenge wa Cyabingo, akaza kubura iburengero ari mu kazi kugeza na n'iyi saha tukaba tutazi aho aherereye. Ati ikibazo cyawe kirasa n'icya wawundi, ko yavuze ngo kirasa n'icya wawundi, hari undi wundi uramubajije icyo kibazo? Undi muntu wari wakibajije yari umukobwa w'uyitana Ramadansi. Ubwo we yabazaga ikibazo cya musaza we, kuri musaza we. Abanturutse mu murenge wa Busengo, akagari ka Ruhabo. Ikibazo mfite umugabo wanjye wigishaga hepfo kuri groupe scolaire Muramba, baza kumutwara na n'isaha bamujyanye ku itariki ya mbere. ubwo se n'igihuye n'icya wa wundi bagendeye rimwe, turagikurikiranira rimwe, tuzagaruka tubahe. Dukomeza, mwarabajije, mwarakurikiranye, bifata ubusa, ariko ntimuracika intege kuri RIB. Uretse uwo ushize ngo yakwakira yitwaga David nde? Murekwa. Uyu munsi wakwakira yitwa nde? Ntabwo wabashe kureba izina. Ni umugabo n'umukobwa? Umugabo. Mushushanye, imibiri yombi, inzobe, igikara, muremure, ubyibushye, iki, gerageza kumushushanya, bo bariyizi barimenya. Ni umugabo munini, arimo hagati y'imibiri yombi, akurebye ni inzobe.
hanyuma uwakwakiriye ntabwo ari izina nababwiye ngo utaha mujye muyareba yaba umupolisi uguhohoteye uguhaye serivisi y'izute iyo batasheshe amazina mujye muyareba yaba umusirikare yaba umugenzacyaha igihe bemeye gushyira imyambaro amazina mujye muyareba kandi muyazirikane muyamenye utizeye gufata mutwe yagira naho yandika hanyuma uretse uwo mugabo wakwakiriye umunsi akavuga ngo ikibazo baragifite ntabwo wongera kucyakira ngo baracyagikurikirana ngo bazamenyesha nta wundi muntu mugeze muvugana n'umwe uwo twavuganye ni umupolisi ukora aho binjirira yansanze hanze ambwira yuko ngomba kwicara nkategereza ati mu gihe runaka uzaje kubona ubone baraje niba bakiriho ati baramutse batakiriho baguha ikimenyetso ariko niba bakiriho mu gihe runaka uzaje kubona ubone baraje umupolisi yakubwiye yamenye ibanga nayo ngo nibasomye amazina ye uwo nguwo ntago nakurwa nkubaza amazina ye kubera ko byamugiraho ingaruka ati niba bakiriho iryo jambo yarivuze kwita mu Jesu batakiriho baba baziriki nanjye namubajije nti none nabwirwa n'iki kuko niba bakiriho kuko uva ku munsi baba batwariyeho kugeza na n'iyi saha batigeze bambwira bati byibura umuntu wawe araha n'aha ariho ni kugeza na n'iyi saha sinzi uwamutwaye sinzi niba akiriho niba atakiriho ibyo sinabimenye ari nayo mpamvu ngomba guhaguruka nkabaza byibura bakaba bambwira bati umuntu wawe ariho araha n'aha yakurikiranye none akubwira atyo yashaka kwereka ko hakiri igaruriro cyangwa yashaka kwereka ko bikaze bidafite igaruriro we uruhande rumwe wabonaga ari ukunshi ukoresha amagambo ye kugira ngo tutamuhimbira simvuze ngo urahimba ahubwo ndagira ngo abantu batabyumva bakagira ngo hari turi kusa n'abakina filime kandi uri kuvuga ibyabaye uko njye nabibonye nabonaga ashaka kumbwira ati uzaba uretse kugaruka kubaza ahubwo wicare utegereze mama Kantarama umukobwa wawe yagiye kubariza aho inama yari yabereye mbese yari yabereye Cyabingo hari urugendo rungana iki uvuye aho utuye ugana aho inama yabereye kuri moto kuva mbese kutegera nko kuri Gaseke ukagera mu mashani igihumbi hasigaye umuntu akagenda n'amaguru urugendo rungana iki isaha urumva ntabwo rero ni urugendo rw'isaha wakoze moto y'igihumbi nabwo kugera Gaseke wakoze urugendo rw'amaguru ugatega moto y'igihumbi none iva mu Gaseke ikajya mu Masha aho hose narahagenze ndahazi ukongera ukava mu Masha noneho ugakunda urugendo rw'isaha n'amaguru aho ni harehare cyane ahubwo binteye kwibaza izo ngendo muhora mukora njye byaramvunye mpaza bwa mbere manuka no mu misozi igenda mpirima ngwa nagiye ntemba inzira yose dore nakinyera imvura ikigwa urwo rugendo rungana rutyo n'izi ngendo mukora muva kuri kaburimbo mutegera mu Gicuba mutegera muhegera mu mujyi muva mu Gicuba mujya izo nzira zose mugenda mugaruka aya mafaranga mutanga mubivamo bimeze bite ahubwo mfite n'ikibazo cy'umuntu urwaye uhora kwa muganga bakamuha n'igitanda ubwo none nkaba ndi guhora muri izi ngendo kandi ntibagire icyo bamfasha nkaba ndi kubona bura n'ukuntu navuza uwo murwayi byumvikana ko n'amafaranga bakamuvurishije gagarire ndi kuyasiga mu nzira kandi singire n'icyo nshura ngo bambwire bati ijambo ryiza tuguhaye umuntu wawe ari ahangaha wenda umuntu avuga atari ahangaha namusure uwo mugabo wakiri kuri RIB uretse kubabwira ngo aracyari kurikirana nibura yagusubije ari umuntu uzi dosiye cyangwa yasaga no kwikiza kwari ukunikiza icyifuzo cyanyu ni ikihe aho bigeze mugiye gukora iki icyifuzo cyanjye numva ko uko njye mbitekereza ari ibishoboka inzego zindi z'ubuyobozi zitandukanye zadufasha kuko
ikibazo cyacu kimaze kurenga amezi agiye kubane tutazi iyo abantu bacu baherereye nk'imiryango kubyakira byaranze. Heruka umujyanama w'ubuzima uracyari we? Aho ntabwo ujya gutanga inama z'ubuzima ukibuka ko nawe nubwo inyuma uri muzima ariko imbere ushenjaguwe bigatuma usa n'utsikira? Ntabwo byabura ariko ngerageza kubyakira uretse ko bigeraho bikanga kubyakira. Ugerageza kubyakira nkabyiyumvisha ariko bikanga. Tugana ku musozo, ikindi nakubaza ni ku bijyanye no kuba umuyobozi mu kiganiro twajyanye ushize yaravuze ngo abarimu ntibarava mu kazi baracyahembwa. Ayo mafaranga bageraho nk'imiryango yabo cyangwa ntabyo tuzi? Mukayifata nk'ikirero nibavuga ko bahembwa mukaba mutazi ayo mafaranga mubifata nk'aho yashatse kuvuga iki? Murakoze. Ku bijyanye n'umushahara uko umuyobozi abivuga yabibabwiye twe ntabyo tuzi, gusa niba koko nk'uko abivuga ari byo umushahara gusohoka byazadufasha mu gihe runaka, bari abantu baramutse babonetse ariyo amafaranga ajya kuri konti yabo bazadufasha, ariko simbihamya ko bitewe n'uko banga kumpa amakuru y'aho abantu bacu bari, sinahamya ko nagura umushahara rwose. Ibyo biragoye wa mugani, niba utazi n'abantu bakiriho, niba utazi aho bari, niba utazi icyo baregwa, niba bakurikiranywe, kugira ngo wumve ngo baracyari abakozi barahembwa amezi akaba abaye 3 byaba bikirimo urujijo. Ubu nyuma ya RIB, hejuru ya RIB mwahebye murekeye aho cyangwa mu nzego zikuriye RIB hari ahandi mukeneye kubariza? Twe dukeneye kuba twabariza mu zindi nzego zikuriye RIB zikaba nazo zaduha ubufasha. Mwatubwiye ko hari nimero babahaye ya RIB, nimero yo guhamagaraho. Ese iyo nimero mwahawe cyangwa muri kwa David so iguhaye ya mbere? Umuntu babahaye ni umukozi wa RIB, ni umuntu ki babahaye kujya muhamagara? Niwe wakiriye ikibazo cyacu, ikirego cyacu. Niwe bwite mwagomba kujya muhamagara cyangwa yabahaye nimero y'undi mukozi wo muri RIB? Ntabwo mbizi, njye namubajije nimero nahamagaraho amiyongiye. Ubwo ari namubajije nti nanjye iyo nimero ye arambwira ngo nyibaze kane kamba. Iyo nimero yabahaye izajya ihamagarwa ya RIB yiduhe kugira ngo tumenye niba kuko iyo nimero kwa muri RIB cyangwa niba iyo nimero ari yo yahimbye yo kubikiza. Bigeze bitana n'umunsi n'umwe? Babitabwa mbere babwiye ngo iki? Yitabye bwa mbere ambwira ko agikusanya amakuru y'ahantu baherereye namara kuyaguza y'impamo azamuhamagara. Ari David kwitabuge cyangwa n'umukozi wundi utamenye uwo ari we? Yavuye kuri David cyangwa ni nimero ya reception? Ngiri yari iyo nimero turebe ibyayo. Ni kangahe? 0 8 12 20 42 9. Wayihamagaye kwitaba ishuri imwe, nyuma yaho ntiyongeye kwitaba ku bundi shose ajya uhamagara, izindi shose zose ajya uhamagara. Nubwo bikunze kuba kenshi ndetse bamwe akaba barifashe nk'ibintu bimenyerewe, ariko ubwabyo biragayitse kandi birababaje kuba mu nzego zimwe na zimwe batanga nimero baha abaturage ngo bazahamagare bakurikirana ikibazo cyabo, uwo babwiye gukurikirana icyo kibazo ahubwo agahita ashyira ku murongo wirabura nimero ahawe y'abo bantu kugira ngo atazajya bitaba. Bitihise yaba atabashyize muri ako gatebo k'abatifuzwa, nanone bamuhamagara ubwabo nimero akayibona akabaninira ntabitabe cyangwa basubize. Biba henshi kuri uru rwego ho muri RIB, nkimara kumenya iby'uko uyu muntu atabitabaga kandi ari we wabwiye gukurikirana dosiye yabo,
naramuhamagaye igihe ntiyabwaga kunyitaba ko nimero yanjye ntayo yari atunze nta nubwo kandi yari afite ikibazo nayo niko kumubaza nti aba babyeyi ikibazo kimeze gityabo mu Gakenke mwamukize ati ndakizi rwose ambwira ko amakuru yaha gusa imiryango yebene ikibazo ntese ko baguhamagara ntiwitabe ati nyamara turabitaba ubwo namuhamagaraga n'ubundi ntabwo nari kuri ababyeyi kuko nari nabajije nti muracyamuhamagara ntimubone igisubizo byaba bigeze byaba bipfirahe bati rwose ntitaba ndamuhamagara nsubiza kuriya amaze kunsubiza amubwira ntari kumurumva ko abitaba kanabasubiza bati siko birida nti noneho mwongere muhamagare birashoboka ko wenda mwamuhamagara gahuze cyane cyangwa yavuye mu kazi yavuye mu birori gukorera ahandi dosiye atayifite imbere ye nimwongere mumuhamagare umenye noneho yaba yahugutse turacyari mu masaha y'akazi ongera muhamagare turebe ko iyo nimero ititaba ushyiremo ijwi kugira ngo n'udukurikiye amenye ko yitaba cyangwa ititaba nakwitara uvuga ko wavuye ku biro mu gitondo ko nta gisubizo mwabonye muzagaruke ryari mwiriwe nageze ku biro byanyu mbona havuye nta gisubizo bampaye none nazagaruka ryari ikaramu tugishaka iyo utaramenya amakuru niyo mpamvu tutaguhamagara reka tumwite tuzaguhamagara ako kanya nimuyamenya muzampamagara nimuyamenya muzampamagara ubwo nategereza nko mu gihe kingana iki ntabwo kumubwira igihe ntawe umubeshye kuko ntabwo umaze mu bijyanye bityo rero byakumura no muri sosiyete ntabwo waza niba bijyanye n'ubu wongera cyane ukamubwira cyane murakoze ubu arakwitabye ni masaha y'akazi akaba kwitabye none ahangaha turi ku itariki ya 15 ukwezi ni kwa gatandatu umwaka wa 2022 tukaba turi ku wa gatatu isangahe ku isaha yawe saa 10:10 amasaha y'akazi aracyarimo nyuma bakwitabye hanyuma mukaba mugiye gusubira mu Gakenke ariko mwavuga ko mukeneye kwandikira izindi nzego no kuzivugisha ubuse muzabikorera aho ngaho mutanga inyandiko ryari ko kigaragaje no kuba inama ingendo zaba zitoroshye n'ahantu hamwe na mwafunze ni ibintu muteganya gukora ryari muragenda ejo muzinduke mugaruka muraheba muzabikora nyuma y'inama bimeze biti bishobotse twabikora imbere y'inama ejo tukaba n'ubu ngo bari bishoboka twabageza ariko ntibyakunda ubwo ejo turagerageza ni ukwigoma n'ubundi ntacyo tugikora kuko byaranze turebe yuko hari icyo badufasha abana mu rugo mutunzwe n'iki ni ibyo guhinga gusa wahinze wasaruye mu kigenderaho cyangwa hari ubundi buryo nibura ufitemo icyo winjiza ku kwezi ntabwo usibye ni uguca inshuro muri make aha ndabona hari izindi nyandiko bari kwandika nyinshi zikiye ku ntoki ese ni izo ngizo wateguraga uri bushyire abayobozi ni nabonye ufite n'ikayi ntabivuze yuzuye inyandiko bimeze bite izo nyandiko ni incamake y'ukuntu ibintu byagiye bigenda kuva ku itariki ya mbere n'inzego twagiye tugeramo tuzakufasha ntibagire icyo badutangariza ni incamake yazo dusoreje aha rero ukomeze ugerageze birashoboka ko nujya ku rwego rukuru rwagiyemo mbere bishobora kuzagira icyo bitanga hari aho ugeze kumbwira ko mwagiye kureba umuyobozi w'ikigo cy'amashuri cya Muramba ko ari we wabwiye ko abantu banyu bafite inzego z'umutekano kubera ko nta wundi rwego namwe rwigeze rubabwira ese yabibabwiye kuri telefone mwagiye kumwirebera imbona nkuboneye byagenze biti yamanje yavuga yampamagara kuri telefone ambwira ko njya gufata umwana wari uriyo ati ndamubaza ndaza gufata umwana wari umufite yabaye iki ambwira ko ari mu nzego z'umutekano za polisi
we n'abari mu bane. Bwarakeye njayo ndagenda turabonana, ambwira ko igikuru amakuru afite bari mu nzego z'umutekano barahari, mu gihe runaka nizibona nta cyaha bafite bazabarekura, niba baba bafite ibyaha bazabajyana mu nkiko baburane. none uretse ibyo yakubwiye, mwaba nibura mwaramubajije ibyabo basohotse, babandi basohotse nyuma y'icyumweru kimwe bagifunzwe bakaza kugaruka, ese nibura mwaba mwaramubajije niba yabahuza nabo, cyangwa se mwe ubwanyu mwaba mwarabashije kwihuza nabo ngo mugire icyo mubabaza? We yanze kuduhuza nabo, ariko twewe twagerageje gushakisha abo bantu turabonana. Yanze kubahuza gute? Wigeze kumbwira ubushize tuganira, ariko ntari gufata amashusho, umubwira ko yabatumiye yari nabemereye kubahuza. Byarangiye se yanze? Twagezeyo, tuhageze atubwira ko komanda w'akarere amubujije kuduhuza n'abo bantu. Komanda wo kuri rwego rwa RIB, rwa polisi, komanda wa polisi w'akarere. Komanda ubwo ni umuyobozi wa polisi mu karere. Atubwira ko tukimara kuva ku karere bamuhamagaye ngo ataduhuza n'abo bantu. Mwabanje ku karere cyangwa mwabanje kuri polisi? Ndagira ngo umuntu udukurikiye atabifata, atabonamo urujijo akagira ngo ni ibihimbano. Habanje cyakurikiraho iki? Nihe mwagiye mbere? Twagiye kuri RIB, kuri sitasiyo ya RIB ikorera mu karere ka Gakenke. Tuhageze bahamagara deregiteri ababwira ko tugaruka mu kigo akaduhuza na bariya barimo barekuwe bakaturangira iyo abantu bacu bari babasize. Turagenda, tuhageze atubwira ko tukimara kuva ku karere ukuriye polisi ku rwego rw'akarere amuhamagaye amubuza ko aduhuza na bariya barimo bavuyeyo. None se mwarekeye aho, cyangwa mwe nk'ababuze abantu babo mwakomeje kugira amatsiko n'ishyaka ryo guhana ngo umenye uko byifashe? Ubundi ukuntu yahise atubwira, yaratubwiye ngo yamaze kutubwira guca ati ntabwo ndabaho, barambujije, ati barambujije. None haratubwira ngo ntitukongere no gusubirayo, ndetse nadukomeza no mu rugo bazadufunga. Nuko yadushubije turataha, ntabwo twongeye gusubirayo. Ntimwongeye gusubira ku ishuri ukundi? Ntabwo twongeye gusubira, yatubwiye gutyo. None se abo bantu mwarashize murahura muraganira? Ndavuga Cyizere, umwe mu batashye, undi watashye ninde? Ndayisaba Ildefonse. Cyizere Sangano na Ndayisaba Ildefonse batashye. Mwaba mwaragerageje nibura kubashakisha ku giti cyanyu mudahujwe n'ishuri ngo muvugane nabo? Yego. Uwo nagerageje gushaka ni Ndayisaba Ildefonse, niwe twaganiriye na musanzu wo mu rugo. Akubwira iki rero? Yaje kumbwira ko babatwaye babaraza mu Gakenke, bukeye babazana i Kigali. Uko ari bane? Uko ari bane, babiri mu modoka yabo n'abandi babiri mu modoka yabo bagwaditse. Bagwaditse no kuvuga? Babanditse amapingu. Abari babiri mu modokari ni bande? Babiri muri modokari ni bande? Ndayisaba Ildefonse yari ari kumwe na Nkorerimana Fabrice. Cyizere Sangano Olivier ari kumwe na Dusabimana Eugene. Yaba yarakubwiye ko bo kugira ngo barekurwe babigenje bate kugira ngo abandi basigare bakoze ikosa? Baba barabwiye impamvu uko icyakozwe kugira ngo nibura bamwe bataha abandi basigare? Nta mpamvu bigeze batubwira, batubwiye ko buri wese yabazwaga ukwe. Nta nubwo wigeze bababwira ibyo babajijeho? Niba ari ibiki? Babazwaga kuri video. Yari babwiye ati twabazwaga kuri video? Bivuge mu magambo ye atari ayanjye atari ayawe.
Ndayisabira Ildefonse yambwiye ko babazwaga kuri iriya videwo uriya mudepite yiriya nama uriya mudepite yakoreye umukino. bayibazwaga iki? Ndayisaba yambwiye ko bababazaga ati iyi videwo bayifashe ugamije iki, ibintu nk'ibyo. N'umwe se mu bayifashe koko cyangwa we bari bamwibeshyeho? Uwo Ndayisaba yambwiye ko we yayohererejwe, naho uwayifashe ari Cyizere Sangano Olivier. Rero hari umugabo wihaye kuvuga amagambo mabi cyane yica ubumwe bw'Abanyarwanda. Muramuzi? Yize na hano, muramuzi? Uwo bita Hasani Cyuma. Cyuma ni yize hano? Cyuma ni yize hano? Umva aragaheriyari kuko avuga amagambo mabi. None uwayifashe Cyizere Sangano Olivier yararekuwe. Uwayoherejwe bwa mbere uwo wavugaga ni Ndayisaba yoherejwe yararekuwe. Babiri basigaye ari umugabo wawe Nkorimana Fabrice umwana wawe n'umugabo wawe Dusayimana Eugene bo bararegwa iki niba atari bafotoye niba atanabohereje? Ese bayakwirakwije ku mbuga nkoranyambaga bakoze iki? Ndashaka kumenya icyo bazira. Tubizi natwe nicyo dukeneye kumenya. Watubwiye ngo urugendo ni rurerure, ese bibatwara amafaranga iki kuva hariya muze Kigali? None kuva ngewe ahantu mfatwe mvuye mu rugo hanga 2,000 kugera muri Gicuba. Wabanje no gukora urugendo rw'amaguru? Rutoya. Nagera muri Gicuba nkongera nkatanga 2 nkagira inaha muri Nyabugogo. Ubwo ni 4. Nava muri Nyabugogo nsubira mu rugo kugera muri Gicuba nkatanga 2. Nagera muri Gicuba moto kuhamura kongera kongeza mu Gisasa nkatanga 2. Ubwo bibaye 8. Ntabwo ushizemo kuva Nyabugogo ujya kuri Libe, kuva kuri Libe utaha cyangwa ahandi ushyiraho ibyo bigutwara nkangahe? Kuri Libe kubera naje nkagarukira hariya kuri Libe. Ubwo kuri kuva kuri Nyabugogo kugera kuri Libe banciye igihumbi. Ubwo igihumbi no gusubira ubwo ni 10,000. Muri make urugendo rumwe rugutwara nibura amake ni 10,000 kugira ngo ubuze gukurikirana ikibazo cyawe. Isho yose uje Kigali amake gutwara 10,000. Kandi ka muntu wowe bigutwara ngahe? Ni nkayo ngawe cyangwa wowe uturuka kure ukarenzaho? Urebye ni nkaho twari dutuye hamwe. Dutuye hamwe twese biranga. Ubu uyu munsi 20 biragiye, nejo mugarutse kunoza ibyizo nzandiko mugomba kugeza ku nzego, ibindi 20 bizagenda cyane rwose. 40 mu minsi 2 n'amafaranga menshi. Noneho ku bantu mwari mufite icyo mwinjirizwa nabo muri gukurikira n'ibyabo, yaba nibyo tugari kugenda nibyo turi gukurikira bigashoboka tugatuza. Birumvikana ko yatwara amafaranga menshi. Icyo musaba wowe wasabye ntabwo uragira icyo uvuga? Icyo ngewe nsaba kugira ngo abantu bacu baduha ubufasha bwo kugira ngo abantu bacu tumenye aho bari. Inzego zibafashe kumenya aho abantu banyu bari, inzego z'ubuyobozi zifite mu nshingano. Nyuma y'iki kiganiro twagiranye nabagiriye inama y'uko bakwandikira noneho urwego rukuriye izo zose banyuzemo. No kuvuga ko hari polisi ikuriwe na Minisiteri y'Umutekano mu gihugu, hakaba kandi hari na RIB yo ikaba ikorera Minisiteri y'Ubutabera, nubwo byose n'ubundi bihurira mu mutekano, bihurira ku mutekano. Kugeza izi nyandiko aho bikwiye kugera byarabagoye, si hose byageze, si hose babyakiriye. Bamwe bati ntitucyakira impapuro, abandi bati turabyakira tunabisinyeho tunabishyiraho umukono. N'amabwiriza amwe anyuranye mu gihugu kimwe, cyo ntazi cyo kumenya batangwa n'urwego rumwe. Nshuti bakunzi ba PAX TV, IREME News, mukomeze mu gihe byiza. Ababyeyi dukomeje kubihanganisha mu gihe bagitegereje igisubizo batazi niba kizaboneka, ariko bategereje bihanganye kandi bizeye.
mugire ibihe byiza. Jyewe ndi Ntwari John Williams.